Kwigira mu ikayi utaza gusura inganda. Itsinda ry'abanyeshuri 15 biga ubudozi bugezweho, ari byo bita fashion design, muri Sainte Josephine TSS, ishuri riherereye mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Uburasirazuba, nibo bakoreye urugendo shuri muri rumwe mu ruganda rukora imyenda ruri mu cyanya cy'inganda cya Masoro. Bamwe muri aba banyeshuri imbere y'ibitangazamakuru bya Flash bashimangira ko gusura inganda zikora ibyo bari basanzwe biga mu makayi bihatse byinshi ku hazaza h'umurimo habo ejo hazaza. Kwigira mu ikayi utaza gusura inganda nta kintu byagufasha. Yego urabimenya, ariko ntabwo uba uzi: ese iki nagikoresha ute? Ese iki gisa ute? Ariko mbere na mbere urabanza ukareba iki bagikoresha ute? Ese iki nigiye mu ikayi, wenda nimba embroidery machine, ese embroidery machine ni imashini ikora iki? Ubu iyo usuye inganda rero bakubwira ko ari imashini bifashisha badekora. Ubwo rero ibyo biragufasha, ni ingenzi gusura inganda. Twebwe iyo turi ku ishuri twiga duhereye muri théorie, noneho hagakurikira pratique. Pratique dukora ku ishuri ni dufasha kongera innovation no kwiyongera mu kudoda. Noneho ibyo biri ku ishuri biba ni naho biba biciriritse, turi kudoda mu buryo buciriritse. Noneho tukongeraho irindi somo rya trip, ariryo tuza gusura inganda ziba zarateye imbere kugira ngo tubone ibindi byaba ari bishya mu budozi. Mu mboni za Dushimimana Pacifique, umwarimu muri iki kigo, avuga ko nubwo abanyeshuri gusura zimwe mu nganda zikora imyenda bibafasha, gusa hakiri imbogamizi ku banyeshuri kugira ngo bagere kuri izo nganda. Ahungukira ibintu byinshi bitandukanye, ariko mu by'ibanze icyo tubazaniye kwiga tukabatembeza mu ruganda, mbere na mbere tuba tubashishikariza gushyira mu ngiro ibyo bize bari ku ishuri. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, tuba tuje kungukira ubumenyi batabashije kubona ku ishuri bitewe n'ibikoresho wenda tutabashije kubonera mu mashuri, bakabibona kuri terrain. Ikindi tuba tuje kubafasha ni ukwimenyereza gukora umwuga mu gihe baba basoje amashuri yabo. Imbogamizi zo ntizabura. Hari abo ugerageza kubaza akubwira ko umwana ugomba kumwishyurira kugira ngo bemerere kuba babakira, ariko hari n'izindi nganda zimwe na zimwe zikemera kuba wasura umwana nta kiguzi utanze. Nk'ubwo twasuye uyu munsi, badufashije, nta kiguzi bagize baduca ko twasura inganda zabo, ibyo bakora. Izindi mbogamizi ngo zagakwiye gukubitwaho umwotso by'umwihariko ngo ni ukubasha kubona ibikoresho bihagije mu bigo by'amashuri kugira ngo abanyeshuri bajye babasha kwigira ku mashini zigezweho, bityo nibabasha kugera ku isoko ry'umurimo ntibazasubire inyuma bajya kwiga izindi mashini nshyashya. Umuhoza Honore, Flash TV.